Niwe nagushakaga. Yego, bya bibazo byanyu byararangiye se? Ntabwo birarangira, ahubwo ni nacyo nagushakiraga. Hari ikintu nkeneye kumfasha. Fashe iki? Kandi harimo akantu. Ukuri. Harimo akantu ariko gatubuka ariko. Nyine wowe banza unyemerere niba wamfasha, ubundi ibindi ubimbarire, sibyo? Kuba harimo rya ariko kuri iki gihe ninde ukirya? Ye ku harimo mafaranga? N'akantu noneho gafatika, sibyo? Okay. Aho mbwira. Umva rero, sibyo? Yego. Uriya mugore buriya igihe wamuzanaga hariya ninjye wari wamujyanyeyo, sibyo? Yego. Hey, ninjye wari wamujyanyeyo kandi nari nabikoze mbishaka, kubera ko ntacyo amaze mu rugo hariya no gutesha garafurere Numva umutwe. Babivuga, ntabyara. ngo ntabyara, ntagira ate. ntaki. Mbese nyine ni isereri gusa. Noneho cyagiye wamuzanye ahumye, yarivuje, asigaye areba. Wumve ngo Yabonye none Imana haraza ishimwe noneho ubwo yabonye. Ah, unyumvira nawe gusa uri agiye kwica akazi ngo Imana ubwo se wishimiye ibi? Umva rero nkubwire, sibyo? Ndaguha amafaranga ashoboka. Sibyo? Umfashe. Yagufashe iki rero? Urangira inama y'ukuntu uriya mugore ndi bumugenze akava muri uriya rugo. Mushaka ko ava muri ruriya rugo? Yenda ashaka ko aruvamo, yaruvamo ari Umugabo se urupfu, wewe ntamushaka. yaruvamo ari umurambo, yaruvamo ari iki, icyo nshaka Uriya ni uko mugore se ubundi ntamushaka hariya. mupfana iki? Ni umugore wa mukuru wanjye. Na se umugabo we ntamushaka? Ese ubu abamushaka mukuru wanjye akaba ari kunsaba ubwo bufasha? Turabikina da. Eh, Wabikora. Ndaguhangara.